Ubwo wasanga atarajya kureba. Bimeze bite se? Dada, ehe. Komera, komera, komera. Ndasonohore. Ntabwo twaguha. Oya sha, genda wigurire iryawe. Waratuvumba nkana. Ni ukuri ko Imana yahita nsohoka. Oya, wasohoka. Naka. Dore umuryango. Ukunda reka ngusome. Eh, ni kinywanyi Ntabwo wacu. yanyima, ntabwo yanyima. We ni kinywanyi wacu. Uvuga ibiki? Komeza. Wowe komera iryawe, twibereye mu zacu. Komeza uvuga, ariko nureba. Cyangwa kungurira akananiri vuba. Akananiri. Akananiri. Ni akananiza se? Ubwo ntabwo buriya barabiziranye. Buriya ni kwivanga mu by'abandi. None se ndabasanze nyine, dore kashizemo nimutama kandi. Ari kure yanjye. Kajyamo vuba. Bazashize. Ari kure cyane. Ese ko mwakuyeho, ni ibiki ndi kunywa do? Urimo uranywa amazi. Ayo ni amazi mwana, ni amazi ya twari. Bino bintu leta ntabwo ibyemera, bino bintu by'imiseke. Use mwereke mwana kuri telefone. Ibi wenda Oya. tubere hano mu cyaro. Hano kuri telefone, ariko babyemeye, nyamara babyemeye. Ni amakuru wumvishe. Kandi ni amakuru wumvishe. Oya. Ye baba dore. Simbizi pe. Yo. Ariko ntabwo ibintu byemewe. Oya, biremewe. Munabyirinde pe. Yes. Nimutabyirinde ahubwo birabakoraho. Ayewe, none se uri ngaho gakuremo ubundi unyweshe. Eh. Ukoresha ibyemewe. Ni umunwa ku munwa. Yewe. Ndetse mwambura abakobwa. Nushyiraho ngo Ni abantu. Kereka wenda gusangira n'umukobwa kandi umuhungu. Yego. Se nunywesha nanjye ngasohoka nkamuco ndabamusuka. Ubu se ko kamazemo? Amazemo si iki? Urabura kandi. Njyewe ntibibaho. Ndetse ko Nese ko nsanze munywa, ahubwo ngiye gutumizaho akanjye. Wavuze gutyo ndakwanga. Ni akanjye, nese mvuze ko turasangira. None se ubwo nawe uri bunze kudusomya nkuko Ndasomyeho si ibiki? Wenda rimwe. Ngewe mbasomyeho ibiki? Uratwumvisha. Iyi nzoga ni iyande? Ninde umpaye? Uramusomyaho. Nese niba umpaye ko mbona uyifite? Eh, ubwo ni igihe. Nambere. Wahaguruka wigendere rero. Yaba. Uratwumva nyine ubwo. Byakaraga si ibyo ngibyo. Wewe wigendere, igendere. Igendere. Umva ukuntu bijya kugana rero. Mo Niba gato. mushaka ko tunywa, sibyo? Buri Yesu wese umuribwe. Tujya gusheta 100,000, 100, 100, 100, 100, 100, tumure 400,000. Arakajya nagiye. Shyira hano hasi. Wagiye. Aha, njye telefone nayishyizeho. Telefone se, telefone ibiri. We yagiyeho. Telefone yawe. Ese ntabwo nasi. Ntabwo ari agahato, ntabwo ari agahato. Ngo nangahe? Eh, ntabwo nari nanze telefone. Ni 100,000, 100. Dore ngaya. Nese ura dedo, reba ukuntu abantu barindagira. Niyo mpamvu mva mu kabari iyo bagezemo bamwe babona ubwenge, abandi bakabubura. Atagiye gutanga inzu. Atanze inzu. Ndamusomye atazagira ngo twakwira. Amande. Ni Ushaka kwica amande? Reba, reba, reba aho ukageze. Maramo. Maramo, maramo sana kandi maramo, maramo. Twagiye. Maramo, maramo. Mu bintu dushaka kuvuga, mureke buri wese 100, 100, 100, 410 nyine turayasiga. Ariko ntiwongere kuvuga ngo imihasi yemewe. We ntabwo nongera pe. Cyangwa Nongere. Muri Kuko leta. nongere. Ni amashuti cyangwa ni amagi? Turabwira Burumana azaza n'ikirahuri, ibirahuri. Yewe, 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 gira. Akananiri. Ngere Zana. muzamure, Akananiri. muzamure. Birakunda, zana akananiri. Zamure. Yampaye. Gira ariko, gira, gira. Ahangaha gato turi muri Ariko uwo muntu ugiye kuzana iryo cupa nahinguke hano, kubera ko hari ukundi kuntu ushaka kugenda ugasanga wenda ntabwo biri neza, eh. Burimo n'ijana. Ntabwo njya ninya, hano hari amavidewo ari gufatwa, ushobora kujya kubona ukuntu baramanya. Ndamwakirira hano. Ni wowe uri buyizane gutya, nubwo wayihereza uyu nguyu ukigendera. Eh. Barabihana, ni umwana munsi ya 18, barabihana. Hano ni gufata videwo. Ako se wazanye Ni gufata inzoga? videwo. Ari uyiza. Ako se wazanye inzoga? Uyu nguyu. Genda ufate ibyo ufata, genda ucane ufate ibyo ufata. Oya, mwihorere, genda ufate ibyo ufata. Mwenyine twe mwatuguriye. Bidukorere, bidukorere, bidukorere. Oya. Oya, shyira hasi. Amafaranga. Shyira hasi. Shyira hano mu gakapu. Data, nubwo washyira hasi. Niko we kambabwire, njye ngize ikibazo, njye ngiye Oya, mwe mutonze mubwira inzoga twica. Kandi muragira twe. Oya, mwe mutonze. Reka we. Subira hirya. Oya. Inzoga sha. Oya. Shira abantu inzoga sha. Oya. Oya rata. Turakubeshya. Yihorere. Iranuza. Turayifatanya kubera ko buriya niba ndi oya oya ushaka kunca inzoga nkazaguca Neza yanjye yemerewe kujyamo. Iyo turi gufata ririya video ntabwo ndi buyikatinge nta nubwo ndi buyisubiremo, turayikora uko yakabaye sangira. Popinga. Barundi. Amasaha 200. Uragahongoye. Ntacyo, ni uruganda ruzahomba. Yapa. Rwatamo. N'akagande karaza. Kale. Buriya rero dushyire Nkunze kubwira 07 tanga wuzi 33. Iyi ni kode. Oya, iyi telefone ikoreshwa n'umukobwa. Ese 88 69 79 8 Vuga gake, yo nama ntabwo yumva neza. Ntabwo numva neza, mfite akabazo mu Mu mutwe. 79. Nazibuze mwana ngo nzireba. Yampaye, ushobora kuba warunyweye. Mbese nibyo mwashakaga, niyo mpamvu mwanze ko nadina. Izi ntabwo iyi ni kode. Ntabwo ari Izi ngombwa. nimero du. Ntabwo nari nabimenye, ubwo nibwo mbimenye. 83 83. Andika ariko vuba ntiwize umuntu wagarukiye muri Nazo ziruzuye. Imwe. Mureke mureke. 8 8. Mwana urimo uranyicisha icyaha. Oya itonde. Mwebwe babiri. Oya. Muyimuce. Oya we we we. Bande. Utanakozeho. Bande. N'ubundi. Utanakozeho. Oya gira kuce mwana bate. Oya ndetse ngiri kwandika. Nanjye ndi kumwereka. Ndi kumwereka. Ngende kunywa akayinyaka. Oya muri kumwereka. Oya nawe afitemo uruhare ariko. Ngende kunywa akayinyaka. Ibi bintu turabikora. Irahari nihari. Inzoga Njye niyakiriye. inzoga zashize. Irahari. Wavuze ko yashize. Inzoga zashize. Wavuze ko zashize gukora. Zashize amafaranga ari muri ayo. Wewe babwira ko ari intoki. Ari muri ibi. Yatwishyura. Oya nta mazi arenga kane. Banza ubyemere. Ereze 300. Banza ubyemere. Mwese nanjye ntabwo nyifatanyije nawe. Ni ubwo ni yacu twenyine. Ubwo ni yacu twenyine muyizane. Iki muri kundwanya ariko. Fashamo gato. Ndaba wimereze n'amazi. Wanyweye. Ni urande inzoga kubera. Wanyweye. Wimereze. Wanyweye. Niba wifashe. Uratinda. Eshatu. Yampaye nka data. Ubwo ni Ngo ngusomere. 100 ni 100 kuri 400 angahe? Kuri 400. Oya si ibyo tureberaho. Harya mbarimo angahe hano? Ntabwo mbizi. Hari ideni mfite mwana. Hari ideni mfite. Si 5 maze kubageramo. 5. 10. Oya ni 12 kubera ko nayo indi yasigaye. Ni 12. None se ubwo tubibaza dute? Murarizana murizana. Mwe murifashe mugiye mu byanyu muri babiri mu nyungu zanyu. Muzahembwa mvuye gukora mu rwuri. Mu rwuri? Turacyagura. Na Kagame ari kubireka. Ubwo uragiye kongera kurusubirana. Ariko rero kameramani yabakwiye. Akira akira. Akira Ayo dore kuri zireba kamera ngaho. guteze. Zireba ngo naho ziriho. Nomero. Nese kare kose yakoze ibiki? Yarimo nyambura icupa. Nyine murafatanyije icyaha. Kandi namuhaye aka ngaka arakanga. Niba yakanze yagira ngo mugure icupa. Mubiziranyeho. Twese turabizi. Erega buriya Aka ni akananiro. Ukubite mu nyo nakumarega. Ngo wasize no kumwitsa. Murabyemera. Byarangiye. Mukomedo nureba. Oya rwose. Ni ibiki? Nimuhonda nibitwe. Reba ukuntu abahaye bakanga. Yabaryanze. Bahe. Akira. Reba. Reba. Sibayanze. Babiri bose. Niba mushaka kunsindisha mubivuge. Bashaka kutwicisha mwebwe. Yakiriye rata. Uyo Ntabwo zigaragara. Mwadusuzuguye nawe. Uri ikigoryi ubwo se wize ibiki? Reba. Reba uyu n'uyu ni ikosa. Namwe muri gushaka ikosa. Ubwo se tubigire dute? Ubwo bivuze ko wowe n'uyu murafatanya, wowe n'uyu mufatanya. Oya turabifeiringa. Najya kwifeiringa. Ibyo ni ibibareba. None turebe ibyo ngibyo. Ese iyi nzoga kanyise ishiramo mwana. Ntabwo yashizemo. Uyise ishiramo. Baragukubita. Ceceka. Koresha amagambo abaza. Ni inzoga irimo. Nayirimo. Kimwe cya kangahe? Ko ntayireba inzoga iri he? Barashaka kugira ngo twuzurize inzoga. None se urayira. Uramwumvisha? Ahubwo urayuzuzaho Ninde mpaye. se? Uyu nguyu mpaye. Ese njye nayibajijeho. Nayibajijeho ra. Reka ibuye rize rindemerere. Ariko ubutaha nicyo biberaho, ni ubwenge. Ubu twahombye, ariko Uwiteka agize gutyo wenda akagarura iwe twacana mureba. Ni umuti. Ntago nyweye mwana. Aranyweye. Ntago nyweye. Bishobora kugukora wowe. Ntago nyweye. Yaramereye icyo yanyweye. Murame ati Bamwe basinziriye. No gucunga umuheha. Iyi ni imibare. No gucunga umuheha. Ubu ngubu nureba igikurikiyeho ni ukwigendereza. Inzoga tujya kuyinywa akanyanga. Zaraciwe. Oya, zaraciwe. Nayo bya kanyanga. Eh, bya kanyanga byo zaraciwe. Gatuma dufunga. Ese yaba akanyanga ihari tuba ariyo twinywereye. Ariko twafashe ibitubaye hafi. Turatibura turigendera. Mwana njye kunywa amazi nayahaze ko nkeneye kurya. Niwemera. Kurya. Pompo. Agarura ino kayishubije. Umwana ni igisabo. Oya, naka. Ni amazi arenga akanogo. Buriya ni mu buryo bwo kugira ngo Somaho rimwe nyine n'amazi arenga akanogo acamo agenda. Araza agakubita agataro. Ngo nimugende kashizemo. Ngo nimugende. Ariko mwari muri aho. Ariko bagasanzemo akaguhana. Oya, nimugire mbarebe kare. Oya, ndareba niba ari umuyaga wakinze urugi. Oya, Simbizi, ndareba urugi rukinze. Oya, mwagize ngo abarende. Reka kuko buriya mu kanya rukinguka tureze twisohokera twigendere. Yewe. Tuze twigendere. Tonde gatoya. Se. Halo. Halo. Bite? Shyira speaker. Halo. Bite? Wamenye? Nahaza akananiri. Cyangwa nze ngura amayinite ko yanjye we. Yashizeho. Iyi ni iya Kajuga kandi ntayazi. Ngo so. Ufite icupa navuga dusoze ikirori. Nasoza ikirori. Dusoze ikirori tugende, kubera ko n'ubundi do twa niba ari ibyabaye byabaye. Murakoze, reka wowe ufite icupa avuga ijambo. Komeza. Narivuze. Murakoze, mwakoze kuza hano kwihuzanya natwe. Muri abantu Kwa. b'abaniga. Kwa. Muri Kwa. abantu ubwo rero. Mbese akavidewo kacu kitwa Ikindi Mukira. rero, ikindi akavideo kacu bakita uwo ushaka yajya kuri YouTube akandikaho. Iyi ni mitsingi. Tunywereze. Dore ni mitsingi, dore nawe urayibona kameramani. Hazemo na. Ikindi, ciao ciao. No. Tunywereze. Ubwo ni Irobere Rwanda TV Show. Reka umuntu ufite icupa dusoreze ikiganiro. Bashajya kunywa. Bashajya kukuryoha. Oya, reka banza uvuge ibyawe, ubwo niyo byagufatira mu bantu wahita uvuga ati rero. Byose harimo ubusa. Oya, none se iyi mene turebe niba nta kimene. Ikintu kirimo ubusa, ikintu kirimo ubusa uragitwika ntikimeneke. Yaba uri gitangara turamenya ko harimo ubusa. Mena. Mena turebe. Nikimeneka turuze ikiganiro cyahita gitangira. Kirahita gitangira. Imene. Imene, ubu avuze ko harimo ubusa, nta mene, turebe niba nta kimene. Urutonyanga. Rutonyanga rumene. Urutonyanga rugira ngo twa rimwe ryonyine. Do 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 do. Nta kintu kirimo. Oya, ngaho mena nyine, nanjye twabwiye ngo nta mene. Mena. Niyo hatagira ikintu kimeneka turatangira. Turatangira. Njye reka nica icupa nikitameneka ndaryishyura. Oya, nanjye. Mena nikitameneka. Cyane kitameneka nanjye ni icupa naryemeye. Mena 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 mena. Akira. None kiramenetse, icupa narizane nyine. Nose ni jyewe. Ariko ni ikiri mu icupa, dore Do. dore ahantu Reba hatari hari ikintu duto. Hariya hari ikintu. Dore aha nta kintu kirimo. Oya, dore aha nta kintu kirimo. Wimere. Murakoze. Bara. Warazana Murakoze, murakoze. Reka Imena turebe. Oya, ntabwo nanjye. Reka Njye kwanjye. Umugabo n'uwavugiye ijambo ku icupa ntaganari. Icupa ivuga, gira icyo uvuga. Asoze n'ikiganiro. Oya, nimureke mbanze ngasome. Usoma iki? Aka kantu kari Ah, hano. ni njye uhe? Nohera. Ni nawe uri buvuge ijambo. Ni njye wakavuze. Muhereze yivugire ijambo. Ngo reka musigire. Oya, murabizi mwese murabana kuri njye. Kandi ngo nta muntu mukuru umaramo. Ahereza abana. Murakoze. Ahereza abana. Ngo urukwavu rukuze rugira ibiki? Rwica ipusi. Gute se? Ipusi warabiye ipusi. Oya, Oya, ipusi ntabwo ipusi. Mbese ipusi nica urukwavu. Wapi? Urukwavu rukuze rwica ipusi. Ariko ipusi Inuru. ni iki? Inuro. Oya, oya. Biragoye cyane iki Oya. kintu kucyumva. Oya, njye no muri cyaka kiye kinyishe. Mureke n'ubundi nkakonoza. Konoza. Ariko ugire ijambo ubwira abakunzi Ugira icyo bacu. tubwira n'ubundi. Buriya Arega riracyariyo. icupa. Nizo kutari twacutsa n'ubundi nirizi. Ari mwebwe mwabivuze se. Mbaraga ndaje muhe. Wantu tu. Mureke nitabe telefone. Uyitaba ari ehe. Yego. Buriya ngo nta muntu uvugira ku busa. Kandi ngo amatama masa ngo nasa Nasa. n'igisigati. Urakoze cyane. Ubwo rero nimushaka ko mvuga, muzane akantu mvuge. Nze nitaba umuntu. Ariko wagarutse. Oya, tere nguto. Oya, Icara itabe. Oya, mwitabire. Wahoze witaba. Dore ngiyi. Murakoze kunzimanira. Muri abantu beza. Turakoze, Imana iduhe umugisha. Ariko iduhe n'inkoni zo Aya, kuguhugura. munkubita. Rero reka nkwereke. N'ubundi mwariciwe. Erega buriya iyo bahanwe baba bahanwe. Icyo bintu barizaniye, ukubite mu nnyo nakoma. Nuko. Aramirirana. Nahise buriya byafashe umwe none bifashe babiri. Bifashe babiri. Murarindagira. Ubwo se Mwisaku. turaturira. Mutere neza. Mutawe. Muhaguruke. Mugire. None ngo ukoze mu nyaru amarira. Oya, nibarizanye n'ubundi nakoma. Genda umubwire ihute. Genda umubwire azane icupa hano kandi nayaza yatware. Iryo ryishyuwe. Njyewe ndi sombi. Yumva. Ahubwo hari ikintu nacunze cyanze. Niba tuyisangaye kamanze ndebe isaha neza. Hari icyo nacunze hano. Hari igikobwa nacunze niba boss ari kuverisa niba ntabwo mbona ni ukuri ko Imana bicamo ndagasika. Zashize. Ari kudutindiramo. Amubwira ko ari gutinda we. Mubwire ngo icyaka kigeze aha. Ngaho nibwo bigitangira. Nashaka tera agakiza. Ubundi ngaho zombi yica aba yicaye. Mubwire. Genda umubwire. Mubwire kandi avangemo byeri. Iri icupa tumaze Oya, honda fata ibuye. Dusigaje iryanjye nawe baduciye. We mubwira atebuke mwana. Digirasi cyane. Twigendere. Nawe bamuca ibindi. Twigendere. Oya, nawe araricibwa. Nawe baramuca iyo Nawe yatinze. araricibwa. Iyo yatinze bararimuca. Iyo araricibwa. Mbese abacuruza atari sitede yibwira yuko ari gukina. Tete Ni vuga sitede mwana. nyine. Oya, sitede. Sitede. Oya, ndacyanywa. Ndacyarya. Ubundi ibintu byose nyuma y'igihe si igihe, mbere y'igihe n'icyo gihe. Ubwo iyo atinze arahomba. Ibyo biba bimureba. Ariko njyewe mfite ikibazo. Mubwire ngo arashaka gucibwa icupa. Natinda Mfite nawe ikibazo. baramuca icupa. Itoye. Wowe kuki uri ku ruhande? Njyewe nturiya ari ku ruhande. Oya. Naza ngeri ku ruhande gute? Imuka gutyo. Imuka gutyo. Ubwo nahagarare hariya. Nibyo twese tuba turimo. Cameraman ariko Genda, cyangwa genda genda ujye hariya usetinge bisanzwe uve mu ntuza. Njyewe ndi Wese ni icupa Urimo heza. Papa, Niba urimo. Toka, ntabwo kirimo. Tuzabishutinga neza. Ntabwo kirimo. Kamera cameraman. Jya hariya. Cameraman najya hariya. Arimo. Arimo. Arimo ariko. Ubu nibwo ukirimo. Arimo hose. Usanga iyo telefone. Arimo hose. Ubu nibwo agiyemo. Nawe urimo. Iwe anabuze aba yanyuma. Wene turamusangamo biraba ikibazo. Arimo n'izina ry'Imana. Abiri. Nibura amajwi. Abiri yonyine. Abiri yonyine. Oya ni ikaze. Wanyikazi. Ikaze ni Nimburamo. Hano nimburamo. Amakazi yangahe? abiri. Barumana. Yaje akaduha. Ikaziye, ikaziye. Zana tubikore, zana tubikore, zana tubikore. Wigaragaza ati twe ntabwo ari ngombwa kubamamariza, twe turibanza bayakuyeho ndagaso, ntabwo tuzi ibyo tugiye kunywa n'amazi. Ngaka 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 we wamubonye ubu twamuhana yabikuriyeho. Oya, icupa ryanjye twari mu Ntabwo ari njye, ntabwo. Oya, sibaye. turabaza manajya, turabaza manajya, turabaza manajya niba rikwiye koko rimeze gutya. Arikuyeho. Oya, niba Genda, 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 genda. Ubu rero ninze mwamana. Do apu, itonde, itonde gato. Aya, aya, itonde. Kano kantu uza ndakwereka ukuntu kameze. Do mundebe, mundebe, mundebe. Oya, oya, kazane. Ona kameze nk'aka ngaka. Ubu reba. Oya, turabaza. Reba, reba. Ubu nureba ibi ni ipfundura. Uyu n'uyu, uyu n'uyu, icupa. Umva se. Oya, oya, oya. We niko. Umva se, nabyo babyita mu mporere kuko murifatanyije, murifatanyije. Ibyo twabireka. Reka mbabwire, sibyo? Oya, nese we. Reka turebe aho ikosa Ntabwo ribogamye. twe kuryemere, ntabwo twe kuryemere. Ntabwo mwari buryemere, sibyo? Ariko ntabwo bande kureba wajya ubanza uwasuze kwitegereza. agirwa n'iki nanukije nta kibazo. Oya, iri ngiri mwabanje ugacekinga. Wabanje ukareba neza niba rigize ubuzima. Kavungukiyemo. Kararyoshye kabishye, iki kimwe cyonyine nicyo dukeneye. Icyo dukeneye. Ashyira ajya kukabika uzana akandi, birashoboka? Birakunda. Mwese ko ari wowe tubajije, biraryoshye, birabishye. Akira nyumvira. Biraryoshye byo, birabishye. Birimo birashaka kuzamo. Papa, ujya aryoshye. Oya, Ubwo turakomeza. Bishobora kuba biryoshye. Oya, wapi, iyo bishobora biba bishoboye, birashobora nyine. Ya, mujye Birashoboka. Birashoboka, birashoboka. Buriya ntabwo ushobora gufata umubirizi ngo uvuge ngo bishobora kuza kuryoha kandi n'ubundi Ahubwo ikintu ndi kwibaza ni kimwe cyonyine. Nyuma y'ibi bintu, urumva twigeze kumva ngo Genda nywa gusa, uriya mugabo aje mu kanya none arasinze. Ninde se? Atangiye kuvuga ijambo. Nukomeza kuvuga ko hari abasinze hano. Aracibwa icupa. Ninde wasinze? Hari umuntu Ninde hano waguriye? Nari nibagiwe. Genda Ndagira gake. ngo wasinze. Kwibagirwa nawe. Nakuraburaga. Ndabona. Nta wasinze hano, nta n'uwaguriwe, nta n'uwaguze. Turi kubona tumwe. Turi kubona tumwe, ntituzi ngo Ntituzi ngo biturutse. Nagira Kandi ngo uje byose mu kanya none urasinze. Ahubwo mbere ya byose twaza duhamagaza uwaduhaye icyo kunywa, akishyuza ibyo tumurimo, tukamenya ngo Kandi ubu byagenze bite. nabimena ku rugi. Oya, wahita ucibwa icupa. Oya, mumbabarire na N'iryo jambo ni iri. Cyangwa ni njye wasinze. Oya, uyu muntu agiye gucibwa icupa. Ngamenya ko Oya, ugiye kugira uyu muntu agiye kuki agerageza kuki None se- uzarebe no mu gihe none- cy'icyunamo, sibyo? Iyo umuntu agerageje gufata umucyunga Mwamo. ahita afungwa. Vuba. Arakatirwa. None uyu nawe agerageje kumena inzoga. Muramena. Aravuze kandi. Aravuze. Kuvuga nibyo bikorwa. Harya mwemeje ko oya mwe muretse. Yaciwe inzoga, yaciwe inzoga. Nari nzi ko wasinze. Mu kanya avuze yuko twatangiye gusinda. Akanyundo Oya, kuki? Ku meza. Ku meza. Njyewe nabanje kwitondamo kugira ngo Akanyundo mubanze kuki? mundore. Nicecekeye numva ibyayo, nari nzi ko wasinze. Oya, ibyo ngibyo twabiretse, ibyo twabiretse, twamuhaye imbabazi yuko inzoga atari Teta. gucibwa. Nagira ngo Asubiye wasinze. yakoze insubiracyaha. Urashara n'izi ndobo. Ahise agerageza no kumena ibyo turi kumva. Indobo. Ubwo baraza kukazana mu kanya, ntabwo njya ngora ubuzima. Nibyo we, nibyo twavuze. Aho Ijambo ry'abagabo. Ngo bakajya Teta. Mugire vuba. Oya, mwe muretse kwihutisha ibintu, ntacyo wenda ndikopesha. Buriya ntawe ujya ubeshya abagabo, ubeshya abagabo. Ndabanza ndikopeshe. Farumani niba Ndakuvuga byemeye. namanitse, ndakuvuga namanitse. Turwaye ijambo. Mwamaye akanya gatoya nkajya kwihagarika kugira ngo nava mu bantu b'abagabo bafite ikiganiro, kugira ngo nsange ku byo bagezeho baza kunzimaniraho, no kugira ngo mbe nava kwihagarika ngakomeza nkajya kuba nakomeza mu mbere, nkabasha kuba nababwira bakazana iryo cupa mwaciye mugenzi wacu bitewe n'uburyo yitwaye muri twebwe. Ako gasiga. Nari Nanjye ndumva. Nari nzi ko mwasinze. Ntawasiga Ariko abagabo ntunyare cyane. imburabusa. Nyaraho.